Ikaze kuri Ejob, aho tubagezaho inkomoko y'ibintu bitandukanye. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkomoko y'iminsi 10 bavuga ko itigeze ibarwa ku ngengaminsi tugenderaho. Iyo no kuva ku itariki 4 z'ukwa 10 1582 kugera kuri 15 z'ukwa 10 1582. Iyo minsi 10 ivuga ko isi yasimbutse mu kubara amatariki n'amasaha aho byavuye. Mu mwaka 45 mbere y'ivuka rya Kristo nibwo hashyizweho kalendari na Julius Caesar. Mu mwaka wa 45 mbere y'ivuka rya Kristo. Kuva mu mwaka 45 kugera mu 1582 hagenderwaga kuri kalendari ya Julius Caesar. Yagiraga iminsi 365, nyuma mu myaka 4 hakongerwaho umunsi ikaba 366. Uwo munsi witwaga leap year, bisobanura ko igihe uwo mwaka ugabanikana 4. Ubundi buri mwaka zizenguruka izuba iminsi 365 n'amasaha 6. Ayo masaha iyo uyakubye n'imyaka 4 ahura n'umunsi. Uwo munsi bakawongera ku kwezi kwa kabiri kukagira iminsi 29 kugera 28. Nyuma kalendari ya Gregor nayo yaje ifite iminsi 365, ariko yo umwaka wabaga ugabanyijemo 4 wabaga witwa leap year. Urugero, umwaka 16 hamwe n'imyaka igabanyika na 400, ariyo myaka dukunda kwita imyaka y'inyabune. Umwaka w'igihumbi 1600, umwaka w'ibihumbi 2000, umwaka mbega yose uzishobora kuba ari inyabune. Ibi bituma kalendari ya Gregor iba inyakuri barebeye uko isi izenguruka izuba. Abahanga mu by'ikirere, aba astronaut, bo bemeje ko ari iy'ukuri. Ahantu itandukaniye hagati ya kalendari ya Julius Caesar ni uko kalendari ya Julius yibeshye iminota mike buri mwaka, nyuma y'imyaka myinshi uza gusanga imaze kwibeshya iminsi 10 kugera kuri 13. Kugira ngo igihe gisubire ku murongo, ni uko uyu Papa Gregor wa 13 ubwo yashyiragaho kalendari Gregor bamwitiriye, yabanje gusimbuka iminsi 10 itabarwa ingana n'amasaha 240, ibana gutangira kubara uhereye ku masegonda, ku madakika, amasegonda kugera ku munsi. Tukaba ari byo tugenderaho n'ubu kandi byizewe. Uyu munsi kalendari ya Gregor iri imbere ho iminsi 13 kuri kalendari ya Julius. Ariko nubwo hariho itandukaniro, hariho amatorero y'aba Orthodox akigendera mu kubara iminsi kuri kalendari ya Julius. Urugero, nkaho Noheli tuyisanga ari ku itariki 25 z'ukwa 12 kuva Kristo, aba Orthodox bo iba ku itariki 7 Mutarama. Ikibazo, ubu twinjiye mu mwaka wa 2026 kandi habaho kalendari ya Julius Caesar na kalendari ya Gregor. Aba bagabo bombi murumva ari nde kalendari ye imaze igihe? Nimba wumviye commentaire igufasha, wakwandika muri comment, ukaduha subscribe na share, ukatubwira n'ikindi ushaka ko tugushakira inkomoko yacyo. Murakoze.